Nigaeta na Kevin turagushimiye wewe wahisemo gukurikira ibiganiro kuri channel yacu. Nimba uri mushya kuri no channel yacu, kora subscribe tujye tubana umunsi ku munsi. It's GK forever. Oga, nibyo narindi kugubwira, urumva? Ni ya story nari ndimo kugubwira ya wa muntu twahuye akambaza nyine nimbi indi tamaze kuba nkuru. Urumva? Waze kugera mu meme. Yi nyine kubera yuko nyine bigezweho yuko abageni benshi nyine bagira bakora ubukwe nyine batwite. Nyine bareba gukuntu nyine ungana kareba n'ukuntu tungana bakumva na kuntu nyine twabana atarimo akantu ko kuba utwite. Ah, cyane ndumva. Nani kintu umuntu yabivugaho. Ese rakanzu nari nambaye ni gute umuntu yambara ikanzu imeze kuri ya kandi ziko twite. Amagambo yawe ntago umuntu yajya amagambo yawe ntago umuntu yabivugaho. Nimunigize Kares kumugani wawe nigize Kares nanje cyakora nigize Kares da ariko nago yaratwite reka ngusubize wena nabandi babyibazaga babimenyereho abwa twite rwose n'ubu ngubu rwose wapi mizute turacyari ku enjoyinga wala mishes Se ndabizi naye nabyonze. Naye nabyonze rwose. Ikindi abantu nyine bibaza. Ubwo ni ibintu abantu bibaza. Nyine ngo twabanye tukiri batu nyine tukira abana. Ari abantu bazi ko tukira abana. Ntabwo bazi yuko ufite imyaka 24 nkagira 29. Okay, babimenye rero. Ufite 24. Ngo turi bahuru. 29 andusha imyaka 5. Eh hari nabazi kunduta. Ana bazi ko muruta kana ndusha imyaka 5 ntabwo bazi yuko uri umugore ntabwo bazi ko kera nakubonaga nkuru yi anzi niga muri primaire ryabona ranzi oya ntabwo primaire seconde muri troncom nirwa ngenda no baga ndi kujya muri internat banyirukanye nagiye hariya nari kapo Eri funza ndeba akavuga ati ndi gusoza secondaire njya ku ishuri natebije n'ataka kana se shawo ariko shawo rya iminsi na umenye ibyayo pe minsi na umenye ibyayo anyway vuba story yacu iraza kubageraho vuba kabisa bitarenze 2 weeks ago tuzi nimba iryoshye nimba isanzwe nimba ibishye ariko turashaka ko tuyisharinga n'abantu bacu natwe tukabika archive ya story yacu. Sionegos. That's true. Eh nago tujye gusohora story yacu kuko wenda turi abantu badasanzwe turi ibyamamare se cyase dukeneye gushyira ubuzima bwacu hanze oya. Dukeneye ko tuyisharinga n'abantu kuko burya story ni story ngende umwanditsi. Wa amateatre, wa filime. So nanye ndo umusomyi n'umurebyo w'amafilime. So nago rero narebye gutanga story yanjye ngo nyihe umuntu ayinyandikire cyangwa nyandike nyihe umuntu ayikine nsanga nawe nkoze ibintu bidasobanutse mitamo kuyikorera nanjye story yanjye kuko buri inkuru yose ni inkuru buri inkuru yose bifite umwihariko wayo warubizo ayo mpamvu nta nkuru ibihe kuko buri inkuru bifite umwihariko wayo mu kwandika rero nyine usanga niyo mpamvu abantu bashobora gukora filime 50 ariko nizize zimeze kimwe. Ya na undi muntu kwisi duhuje story. Hari nk'abantu ushobora gusanga dufite utuntu duhuje. Urumva? Two tubazo wenda twagiye duhura natwo nabo barahuye natwo ariko hakaba n'ibindi twahuye nabyo batahuye nabyo. Cyabo bahuye nabyo twatahuye. Twatahuye nabyo. Niho story zitandukanira. Rero turashaka kubasharinga story yacu. Muyirebe abazayikunda muzayikunda. Bazabona nyine na kidasanzwe kirimo abazayikuramo amasomo bizadushimisha ariko natwe tuyibike ku buryo ni n'abana bacu bazayireba igihe bazaba baravutse buriya nicyo cyiza cya YouTube ni YouTube ntabwo isaza yibikaho ibintu bikagumaho umwana wawe umwuzukuru umwuzukuruza wese akazabireba akazareba papa na mama sogokuru na nyogokuru niyo ni
that's my target. Iyo niyo target yanjye yo kuba nakora story yanjye film nayishyira kuri YouTube. Okay. Kandi zakomeza. Ni season 1 hazaba season 2 kugeza mpaka dushaje. Ku buryo umuntu azajya azakurikirana ubuzima bwacu kuva dukundana kugeza dupfuye. Ariko ni Si byiza. N'abandi babishaka ngewe bazambwire ngewe nabibafasha. Ndi filmmaker. Ntabwo yarize ngo yambaye umupira w'akazi. Atangiye kwireba. Narigize ngo nambaye umupira w'akazi. N'abandi bashaka yuko story yabo bazahora nyine bayibuka bayifite bambwira tugakora kope nkabibafasha. Na akazi kanjye ni umwuga wanjye. Ntabwo ari ibintu nigiye ku muhanda nagiye no mu ishuri kubyiga. I'm a filmmaker by professional. So vuba turatangira gusharinga story yacu. Ariko dufite n'utundi tuntu twinshi two kubaganiriza. Ndabeshya. Twinshi cyane. Mushonje muhishe. Buriya igihe kinini tukimara tuburana. Ni gake yaduhuriza ku kintu ku ngingo. Tuzajya tuburana ivumbi ritumuke hano. Ntabwo biba byoroshye. Buriya iyo ufashe abantu byoroshye umuntu namva. Babiri. Biyamini ya mu bumenyi no mu bwenge ukabashyira mu nzi imwe ubushaka ibibazo burya narabibonye. Duhora tuburana. Abashaka kunyumvisha ko ibyo ari byo byo nanjye kandi byanjye mba mbihagazeho cyane. Turaburana koko hari n'igihe tuburana ukagira ngo turi gushwana. Ukagira ngo tugiye ku Rwanda. Ewa sha ni hatari kabisa. Ariko muri comment mujye munadusuhuza mutubwire n'ahantu muherereye. Nuko mubyumva. Ikindi social media zacu ngiye nitwa Gahita Remera ahantu hose. Remera Gahita kuri Instagram, kuri Twitter, kuri Facebook hose. Harya we witwa nde? Njye buriya rero njyewe. Akoresha amazina y'abadoresi. Oya, data hoye. Njyewe hari konte ya mbere nari mfite. Hehe. Kuri Instagram. Nayo iracyari ariko sinyikoresha. Hakaba n'indi umwe nikoresha yitwa Nyampinga Kevin. Nyampinga Kevin gusa. Ariko hari igihe ushyiramo Nyampinga Kevin zose zinyine ikazi ukabiba urwifata n'iyureka. Iyo ukoresha iriho iyo profile. Sindavuga. Iriho profile yindi nyine bafotoye ku bukwe. Y'izuba risa umuhondo n'umutwe. Y'akaboko gateza izuba. Okay. Kuri Facebook abadoresha. Sinabonye witwa Winazira. Nata nitwa ayi bundi abyibuka. Ni Kevin Winanzi. Winanzi. Ariko ni ibyanjye. Cyangwa tujye gukoresha Facebook umva. Dushyushye ahandi. Waba uziranye n'abantu bose. Twitter yo. Bose ariko muzanye kuri Facebook gusa. Mutaranabona n'amaso ku maso. Twitter yo yumva nk'ibihuha. Twitter yo nashatse kuyinstara muri phone yanjye biranga. Ni seriye kandi. Ariko ahantu winanzi wirise ko nagari ry'abadoresa. Byaturutse. Narikuye ni umuririmbyi wa gospel. Witwa Sisi Winanzi. Abamwe bavuga Winanzi. I don't know. Terwa na cyane zo kigiye. Urumva? Bisa kunyici. Okay. Urumva Sisi Winanzi cyangwa Winanzi bitewe naho wigiye icyongereza. Ni umugospel singer. Rero kwa kuntu nakundaga indirimbo ze. Kwa kuntu nakundaga indirimbo ze muri icyo gihe numvaga nyine ari kunyaspira nase mugatseka nanye niyite. Sinari kwita Kevin ngo Sisi cyangwa ikintu yavuze tereka mfate ka Winanzi. Anyway abantu babishaka bajye batubaza ibibazo muri comment cyangwa mu inbox ya social media zacu bifuza ko dusubiriza hano kuri channel tuzajya tubisubiza ari ribi. Nta kibazo rwose. N'abantu bashaka ko kudusura no guhura nabo ariko tukifashisha tukabinyuza kuri channel tukaganira nyine tukagira ibiganiro tuganira ariko bikanyura kuri channel bajye batubwira. Okay. Twebwe channel yacu igamije kwigisha kurusha gusetsa ntabwo turi abakomediye. Ikindi hari ukuntu nyine
ibintu twe tutemera kuno bavuga ngo rugo nyine urumeze kuntu kumugane w'inyogoye meze kuntu ni Gaeta na Kevin turagushimiye wewe wahisemo gukurikira ibiganiro kuri channel yacu nimba uri mushya kuri no channel yacu kora subscribe tujye tubana umunsi ku munsi it's GK forever.